Ariko reka mbanze mvugane na teacher wanyu ubundi. Oya. Menye ibyayo. Arataha, diregiti arataha, hari ibyo kuvugana, arataha. Reka. Ese teacher, ntabwo mwambabariye? Urataha. Ko utazongera? Oya, urataha. Teacher, wambabariye. Reka mbanze mvugane na mwarimu wanyu. Diregiti, reka nkubwize ukuri, nta kindi tuvugana nuko uriya munyeshuri agomba gutaha, arataha pe. Mva rero, reka mbanze mubwire. Bari abana leta iba yabagaruye baravuye mu ishuri, urabona ko umukobwa yabyariye iwabo. Ntabwo twahita tuvuga ngo abantu leta iduhaye ukwezi kumwe ngo tubasubijeyo mu rugo nyine. Reka tubahe amahirwe ya nyuma, urumva? Wenda turebe ko hari icyo twababyazamo. Umva mbese. Nibyongera ahubwo tuzabiruka. Nta n'ibyumweru 2 bamaze mu rugo. Reka nyine ikintu ndi kukubwira Diregiti, ahangaha wabigishiriza. Reka nkwereke nyine ikintu we unyumva. Umva mbese. Biriya byabayeho kandi nyine ni amakosa aba yaragiye, abundi leta ntiyagakwiye kwirirwa ibagarura, urumva? Reka nkwereke, bagirire imbabazi ubwa nyuma, ubundi ntihagire irindi kosa bagwamo njye nzabirukana. Umva mbese. Bagende nk'icyumweru. Za ntacyo, ndaje ndabyigaho. Bagende nk'icyumweru. Ndabyigaho, nta Basubize kibazo. ubwenge ku gihe, ababyeyi Nta ntacyo, ube babyibase. wigisha abandi bariya, ndaguha uburenganzira, baguhe impapuro nabahaye zibemera kuza Muri mu iki ishuri. kinyejana nta mwarimu ugikubitwa. Yego, nta kibazo. Umva mbese. Genda ube wigisha abo bandi, nta kibazo, ubundi bariya niba barabagaruka ndabaha impapuro zibagarura mu ishuri. Sawa, Turi murakoze. kugendana. Nope. Leo. Ayi, Wabiretse. Urajya he noneho ko byakuyobeye? Master nkoreye no yaransebeje mu bana, yaranyandagaje, Imana yanjye. None se birangiye bite? Cyane ntako nanjye ndumva ndagurije pe, ndumva ntacyo nakora. Ariko se koko? Serious, ariko gusa ngiye kwigira hanze. Umva mbese. Mfite off man. Ubikize ibindi kandi ko n'ibyo bitararangira. Kandi iyo uraburije uba uraburije. Ariko nk'umukwe uko gufata imyanzuro, mba Yego. nkubwira akantu. Urabona agiye mfite imbogamizi, ntabwo nabona uko impita nkarimo. Ngiye kwitumira ugakoresha. Tonamenaye. Twaba uburyo bwose. Iki cyana ndanacyemera hasi shawo sohoza. Umva ariko, umva banze Ari mvuge. banze. Akugire kandi abanga, reka banze mubwire. Banze umbwire rata yewe. Umva nyine nkubwire. Umva mbese. Urabona ujya kwa wa mudamu hari haruguru. Bamwe tujya twivuyangira. Ndahazi. Urashaka ugenda urumva? Yego. Ahita akumpera. Za Babyloni ntazirava. Ndabona Marine nta. Umva se nyine, uri kumwera akantu kari buze kumfasha kugira ngo byihute hano. Ntari ubwo ndabyumva. Akazi. Cyane si ibintu by'ibibuye. Izi weed, aho yanze wizivuga. Wizivuga, wizivuga, izo ngizo nizo za mbere zibanza. Indege zingahe? Ntacyo ntumwe ebyiri. Mfite gahunda aha, ni ibintu byabaye wabibonye. Nabibonye mwana. Mbabare sindaburize, mfite gahunda zifatika. Uko byagenda kose ndakuzirikanira kandi boro nzima. Kugezaho umuzigo kandi mu buryo buri Ukorere iki? Eh? Umukorere? Ah, None se ni agakingirizo kari buze? Niko nyambere. Zane tungaho ubundi. Umva mbese. Ese nk'umuntu mukuru ntabwo ugira utwakenerwa, ntabwo Umwana tubona. utwara umwe nanjye None ndatwara. se si dutandatu twonyine? Urashize none. Uwo mugongo ntabwo nawe. Oya, urakoresha dutatu twawe n'uyu nguyu dutatu. Yewe, dusuru ngo dutatu. Yego nyine. Ah, reka ubwo. None se Njye natwo nashobora. Umva nkubwire. Ahubwo Umva nkubwire, umva nkubwire. Nyibwire. Ibi ngibi turi kubivugana aka kanya kubera yuko nta kintu ndabona. Nimbona ikintu ushobora no kuyobora, ushobora kujana 16. Urashize none. Umuhungu ndahagaze. Ubwo ibintu numye ni Ayiwe. ubwo numye polisi. Izo mbonye si byo. Izo ubona zihagije. Unuma itabi. Unuma ibiryo. Arya ya nzoga nzane yayihana. Inzoga mwana, ko inzoga zahenze ubu. Turayikorera ese. Nk'abakoboyi namwe murimo se kucyo kunywa? Umva mbese. Kubyanga. Nimba barimo turi bwikomane n'ubundi igihe banankomye ntacyo, ubwo nanjye ndazana umubiri. Ntiyabure makuma ariko. Umva nyine, ntiyabure Ndakunda. makuma papa wanjye. Naribi naribi. Ubwo noneho kubera ko ngiye. Gusa nutivugira ntuze kunsakuriza. Ubwo noneho kubera ko ngiye si byo. Reka nabi mbanze nikoze mu mago, mfate bag yanjye ngo ndaniyanuye sha, wabiretse. Ndanagaruka mani. Turi kumwe nariyo. Mwana ariko ushabuke tugutuma ibindi. Naribi mani, ndabiza. Ntareba Imana utabuka. Umva mbese. Sha ni incike. Mwambonaga? Nagufashe n'ubundi. Sha, ubivuye he? Ubwo nyine. Nyine uvuye hanze kureba ibiki? Nyine urabona niba ibibazo nahuye na mwarimu nabyo kare. Kandi uguye mu ikosa, maze kukugirira imbabazi none uhise ujya no hanze. Ariko mbabariye, ntabwo nazongera. Yego sha, ahubwo icyo nicyo kigiye gutuma Mbabariye, ntabwo nazongera. Icyo nicyo cyatuma nkwirukana. Uyu munyeshuri ntashobotse, ntabwo yumva. Noneho reba ibintu yinjiranye mu kigo. Mu by'ukuri ubu ni uburere turi gutanga? Nshaka kumenya watumwe nande, ujyane nande, we nawe we kuwakara katari ibyawe. Njyewe rwose mureke mbabwire, si ibyanjye pe, hari abandi bantu b'abantu. Mvune, ngwino nawe wantumye. Mvune yantumye, muvuge mushyire. Wowe kandi uzagegera. Nawe yantumye pe. Ejo Urabizi neza. Oya, uretse wa mushinga, ejo utarutse ukaboneka akaboko, wongeye ugaruka muri ibintu by'ibiyobyabwenge. Usa naba nabaye nkongera gusubira muri ibi. Ariko se wagiye wenda. Ntabwo ari wowe wamutumye. Rata diregiteri niwe wabimbiwe. Ntabwo ari wowe wamutumye, wamutumye. Gusa wenda Ubwiza ukuri. Oya, oya. Iyo nkoni nkubise urayishyura. Nagushyirireho. Oya, iyi nkoni nkubise. Ntabwo ari Nagushyirireho, Babonye nyirabyo. Kuri kwiyakanya ni ibyawe. Rero ndababwira abakiga. None se brigade yanjye ntabwo azikoresha? Amagambo nakubwiye. Ntabwo azikoresha, banza amabwire. Amagambo Mbese ntabwo azikoresha. Uretse rero mbere, buri wese ibikoresho byabo biri arahasi. Ariko diregite, basi Wese wawe umuryango wanyu nk'uko diregite, basi wabikora akanya. Sinkeneye kongera kubabona hehe mu kigo cyanjye. Nanjye rwose ntabwo ari wowe. Mwese wowe wabinyumira kuki? Se watumye banyirukana? Mwese musohoke. Ufite impamvu zo ari ibyanjye. Ubuse ndababwira ngo iki? Mwese musohoke. Usohoke mani, ndabisubira mu wanjye. Ntacyo mwanza ushaka umubitse. Mbese n'ibi ngibi nabyo ni ibyanjye. None se ni izanjye, si izawe se? Ese mbigire. Ni we wabwiye mwana usore twigendeye, nawe. Ngibyo mu kanya. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus.